Yes, turagusuhuje nanone tuguhaye ikaze kuri Rwanda Paparaz TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba mwaramaze kudukandira subscribe muri abantu babagabo cyane kandi na utarayikanda gerageze udukandiraho kucyondafyonda kuri subscribe numara kubikora hanyuma uhita ugerageza ukane no kunzogeraho ku ruhande none aho kunzogera ubundi cyo biba bisobanuye nuko ubuziye kujyubona amakuru yacu guhera saa kumi n'imwe za mu gitondo kugera saa yine z'ijoro tuba turi kugucakaza ndetse tukwereka amakuru niko bimeze rero nawe niba wahageze rwose ukaburi tayari yuko tujyana gatanu kuri gatanu ni byiza cyane reka tugerageze twinjire mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize amakuru nyuma yaho turaza gukora ibishoboka byose turebe ukuntu tuza kugaruka duca mu bantu bacu b'abataramu noneho nabo tubahe ikaze reka twihute cyane imirwano derahantu ikomereje mu kibuga cy'imirwano ni hano muri Bakhamut narabibabwiye ko ejo bundi hari imirwano ikakaye rero kugeza ubu ngubu imbunda zavuze hafi umunsi wose zirimo zivuga zidaceceka aho twabonaga ingabo z'Abarusiya ndetse n'iza Ukraine zasakiranye bimwe birenze ukwemera ni ukuvuga ngo harimo uza gutsinda undi mugenzi we noneho ubundi hagire ubasha gufata uyu mujyi wa Bakhamut ariko kandi biracyakomeye cyane tekereza yuko byoroshye nk'uko we waba uri aho ngaho urimo ubitekereza ukaba uvuga uti yenda byarangiye Bakhamut yenda umunya-Ukraine yayirukanyemo mu Rusiya cyangwa se mu Rusiya yayifashe byose biracyari aho ngaho ni mu mayobera ariko kandi imbunda zirahavugira we ndaje mu kanya nkubwire ku ruhande rwanyi rwa Ukraine abasirikare bamaze kugwa muri iyi mirwano yiriwe ihari umunsi wose noneho nakubwire n'abasirikare bo ku ruhande rw'Abarusiya nabo rwose babashije kwasiga ubuzima ni ibintu bikomeye cyane utagira ngo iyi mirwano iroroshye tukatubaha ikaze guys mwese aho mwaba muri turizera ko muri tayari kugira ngo tujyane tuguhaye ikaze wowe niba uherereye muri Afrika mu bihugu bitandukanye Nigeria Ghana Cote d'Ivoire Cameroon ndetse na Congo Brazzaville tutagiye kurereka duhere nanone hafi n'u Rwanda ahangaha yenda tubanzirizeho muri Uganda tuveho tujye muri Kenya nituhava tujye muri Tanzania nituhava tujye mu batala mu Burundi ambasaderi wacu twemera cyane uwo ni Ernesto ndiyo ndizera ko uri tayari kugira ngo tujyane tuguhaye ikaze brother urabizi ko tukwemera cyane udukubitire akaduterera kamo aho mu Burundi abarundi bose ubabwira uti vidi arabasuhuza kandi arabemera reka dusubire muri hano muri Bakhamut turebe ukuntu bimeze kuko niho hantu turimo kubona hari imirwano niho turi kubona hari imirwano irimo iravuza ubuhuha bimwe birenze ukwemera kugeza ubu ngubu abasirikare hafi ya bose baba Abanya-Ukraine ndetse n'Abarusiya bose barimo bararwana kugira ngo barebe ukuntu bashobora umwe ashobora gukura mugenzi we mu mubirindiro ariko kandi ntibakubeshye ngo hariho cyangwa ngo bavuyemo bose baracyarimo barakubitana amasasu kuva aho imirwano yatangiriye umunsi wose ingabo z'Abanya-Ukraine zimaze kwaburira abasirikare 25 ndetse mu makuru turi kubona ku kinyamakuru The Reasons bivuga yuko abakomeretse bamaze kuba 87 ubwo babaruraga ahagana mu saa kumi n'imwe nabo birukankanaga babajyana mu bitaro zagaragaraga yuko abasirikare b'Abanya-Ukraine bakomerekeye muri iyi mirwano irimo kubera Bakhamut ni imirwano myinshi ndetse n'abasirikare bari gupfa nabo ni benshi kuri bose nta ushaka kurekurira iki gice cya Bakhamut uyu mujyi waho narabikubwiye ko uyu mujyi wa Bakhamut iyo ukurikiranye neza usanga ariwo huriro ry'imihanda myinshi cyane ku buryo bibeshye gutya hakabaho igice igihugu
hakabaho abasirikare bashobora kujenjeka noneho hakabaho ushobora guhita afatirana vuba na bwangu uyu mujyi kugira ngo ube wawumukuramo byakuvuna cyane. Ikindi cya kabiri nakubwira nuko hano muri Bakhamut igihe ingabo z'Abanyayikrene zaguma kuba zihafite byanze bikunze ntabwo Abarusiya baba bagishobora kuba batekereza yuko hari ibyo bice byo mu majyaruguru bashobora kongera gufata muri Ukraine. Ntabwo byaba bigikunze kuko inzira zose zaba zamaze gufungwa nta mwanya cyangwa inzira bashobora gupfa kubona yashobora kubajyana mu bindi bice kuva uyu mujyi wa Bakhamut. Ingabo z'Abanyayikrene zaba zikiwufite gusa hari amakuru nanone ava ku kinyamakuru Moscow kandi nacyo kigiye gutangariza amakuru y'ukuri adakunda kubeshya cyavuze ko hari abasirikare bamwe ba Ukraine ngubwo bari bari mu kurwana ngo bagiye bagerageza gusa basubira inyuma muri make hanyuma abasirikare b'Abarusiya bo bagashaka kwavansa bigira imbere ngo bakomeze babirukane aho muri icyo gice muri uwo hafi n'uwo mujyi. Ariko kandi bose bari kurwanira mu ndaci murazizi n'izingi zibacukura noneho ugasanga abasirikare barimo barazihishamo urebye hafi ya bose niko bameze. Rero nkuko nakomeje mbikubwira hano muri Bakhamut na ahantu urebye nihuriro ry'amasantre cyangwa ry'imihanda ahangaha niyo mpamvu ubona ko umurusi avuga ati niyo mwatwara handi ariko ahangaho muramutse mwanze kuhava mwaba muduhemukiye cyane bitewe nuko natwe twumvaga tuhashaka kugeza ubu muri Bakhamut. Uko biza kugenda cyangwa se bukaza gucya hari uwashyiguye mugenzi we yewe ndahari gatanu kuri gatanu ndaza kugerageza ndebe ukuntu nashobora kukugezaho amakuru yose uko aza kuba ari kugenda ahangaha muri Bakhamut. Reka dukomeze turebe n'iyindi nkuru nari nabahaye turebe koko ukuntu bimeze. Uwiteka guha umugisha kubera kuba wadutegereje ndetse tukajyana mu makuru. Reka dusubire gatoya mu kibuga cy'imirwano hano muri Donetsk ahitwa Bakhamut. Bakhamut ni ukuvuga ngo imirwano yaho yatangiye ku munsi wo kuwa kane icyumweru cyashize hafi niba atari no kuwa gatatu nibwo ingabo z'Abarusi z'Abanyayikrene nyuma yaho bari bamaze gutangaza yuko bino bice byose babyometse ku Burusiya. Ingabo z'Abanyayikrene zo nibwo zahise zitangira kugaba ibitero bindi bikomeye mu gihe batoraga babaye nk'abakubisemo agahenge kugira ngo babanze barebe nyuma bamaze kumva yuko batangaje yuko ibi bice byasubi babishize ku Burusiya niho ingabo zose zasaga n'izari ziri muri standby z'Abanyayikrene zahise zitangira kubura imirwano. Turabyibuka neza hari amakuru nabahaye hano ya Bakhamut. Ingabo z'Abanyayikrene ziri kuvuga ko ibice byose nk'ibya Harvoka, Karistomayansk byose byo mu majyaruguru ya Donetsk bavuga ko babifite ariko bakomeje kumva babangamiwe cyane n'iri huriro ry'imihanda rya Bakhamut. Bavuga yuko byagenda kose ko n'iki gice cyose bagishaka baba bamaze kugifata sha Donetsk yaba isa naho Abanyayikrene bamaze kuyizunguruka bagejeje aho kuyitwara. Ariko kandi nubwo wabyumva gutyo udatekereza yuko ari ibintu biba byoroshye kuba bashobora guhita bafata iki gice ni kinini cyane wumva ko ari kinini pe. Iki ngiki cya Bakhamut ni kinini kandi harimo n'ahantu hamwe uvuye aha hantu hahurira imihanda cyane hahurira imihanda nababwiye harimo igice kinini cyane kigizwe kimeze nk'aho ari national park kitarimo abantu kandi byanze bikunze hasa n'ahantu harambuye hanini ku buryo kugira ngo ube washobora kuba wamaze gufata iri huriro ry'imihanda ryose ariho hari n'uyu mujyi wa Bakhamut. Ahandi byanze bikunze hashobora kubasaba hafi icyumweru kuba bashobora kuba bamaze kwegera mu yindi mijyi yindi iri muri za Donetsk kuko ni ahantu hanini kugeza ubu Abarusiya barimo bararwana
bashaka gusubiza inyuma abanya Ukraine barimo bashaka kugenda bace barimo kugenda bacengera bashaka kugira ngo barebe ukuntu bakwiburundura bagafata ahantu hose ubundi Bakhamuti utazagira ngo nigi utazagira ngo ni igice cyose kiri muri Donetsk oya hari igice kimwe kiri muri Zaporizhia hari n'ikindi gice kindi kiri ahitwa Dnipropetrovsk ni ukuvuga ngo naha ni igice kinini kigiye gifataho mu ntara y'ugasanga intara imwe yagifasheho n'iyindi yagifasheho rero nuko nguko bimeze ariko umwanya ibindi izindi ntara zigiye zifataho zose aho zifatiyeho na ahungaho Ukraine niyo ikihafite ariko igice kindi kiri muri Donetsk nicyo gifitwe n'abarusiya ariko noneho abanya Ukraine nabo niyo mpamvu bari gushaka kugira ngo barebe ukuntu bashobora gufata Bakhamuti yose amasasu manini ndetse n'imbunda zumvikana cyane n'imbunda ziremereye ku mpande zombi nta ruhande na rumwe rurimo rurakoresha akabunda koroheje bose barakoresha imbunda nini bamwe ni himaro n'abandi barakoresha izindi zirasa mu birometero hafi 70 abarusiya rero nkuko turimo turabibona ikinyamakuru The Reasons cyanditse kivuga yuko ingabo z'abarusiya ziramutse zitakaje iki gice cya Bakhamuti byanze bikunze byaba bimaze gusa naho bibarangiranye ariko nanone ntabwo byoroshye kuba Bakhamuti bashobora kuyitakaza bitewe n'imbaraga bahashize ndetse bigaragara ko hari n'ingabo nyinshi za Donetsk nazo zirunze muri kino gice cya Bakhamuti ziri gufatikanya n'iz'Abarusiya gusa icyo nakubwira cyo imirwano yaho irakomeje niyo mpamvu tuba tugenda mu bice byose bitandukanye kugira ngo tugerageze tubagerereyo tubakubita makuru atari hivumbi tuba twizeye agenda avugwa ku isi nkuko twabyiyemeje uwiteka komeza guhe amahoro y'Imana kandi ni byiza ko dukomeza kubana waramaze kwiyandikisha ugakanda kuri subscribe noneho ubundi tukabana uri member wuzuye ndaje mukanya mwo kujya kure.